Yesu ashimwe. Twongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwana wacu Yesu Kirisito, kandi turabakunda, abadukurikirana, abatuba hafi, abatugira inama. Umwami Imana abahereza umugisha mwinshi. Haleluya. Dushimiye abantu mwese mukomeje kutuba hafi, kudushyigikira mu buryo bwose, yaba ari mu masengesho, yaba ari mu buryo bufatikwa. Umwami Imana abahereza umugisha. Twagarutse rero, twagarutse. Ngiye turi kuvugana, amazina yanjye ni Uwanyirigira Marie Claire, tukaba twagarutse kuvuga Imana, tuvuga ku ijambo ryo gusenga. Twagarutse kuvuga ngo gusenga. Imana ishimwe cyane. Kuri channel Akibeka TV niho dukomeje kumvira iri jambo, kandi mukomeze mudushyigikire, mukomeze kubana natwe, turabakunda. Tugiye kuvuga ku ijambo rivuga ngo senga kugeza igihe uboneye ikiva mu masengesho usenga. Imana ishimwe cyane. Senga kugeza igihe uboneye ikiva mu masengesho usenga. Njye nawe, Imana ishimwe. Nturambirwe, ntunanirwe, ntusubire inyuma, ntucogore, oya. Senga kugeza igihe uboneye ikiva mu masengesho uri gusenga. Imana ishimwe cyane. Uzahura na benshi bakubwira ngo igihe wahereye usenga wabonye iki? Uzahura na benshi bakubwira ngo byihorere, bivemo, umusaruro ni uwuhe? Ariko umusaruro uhari, inshuti yanjye, nubwo utari kuwubonesha amaso yawe y'umubiri cyangwa abo ngo babibone, ariko umusaruro urahari mu mwuka. Imana ishimwe cyane. Umusaruro urahari mu mwuka. Abo ngabo uzahura nabo bakubwira bati: "Se igihe wahereye usenga wabonye iki?" Uzahura nabo, ariko bima amatwi, usenge, wongere usenge, wongere usenge, kugeza igihe uboneye ikiva mu masengesho usenga. Imana yacu ishimwe cyane. Imana yacu ishimwe ko yadushyiraho ibihe byo gusenga. Ku bizera Imana, gusenga ni itegeko, gusenga ni itegeko, kuko hari ijambo Imana yatubwiye. Turisome mu Batesalonike, igice ni icya 5, umurongo ni uwa 17. Abatesalonike, igice ni icya 5, umurongo ni uwa 17. Ijambo riratubwiye ngo dusenge ubudasiba. Imana ishimwe cyane. Dusenge ubudasiba. Nshuti z'umusaraba, gusenga ntibigira umupaka, gusenga ntibihagarikwa. Imana ishimwe cyane. Inzitizi y'amasengesho usenga cyangwa nasenga ni imwe, ni icyaha gusa, nta kindi. Ni icyaha gusa, nta kindi. Niyo nzitizi yonyine y'amasengesho wasenga cyangwa njyewe nasenga. Iyo dufashe ibihe byo gusenga twegera Imana, iyo uzi ko hari aho bitagenze neza, iyo ubona ko hari aho bitakunze ngo ubishyire ku murongo, ubanza gushaka ubusabane bwawe n'Imana, ukongera ukiyunga n'Imana. Imana ishimwe cyane. Ugaca bugufi imbere y'Imana. Wamara guca bugufi imbere y'Imana, isengesho ryawe riratumbagira rikagera ku Mana. Imana ishimwe cyane. Inzitizi niyo yonyine y'icyaha, nta yindi nzitizi ibaho y'amasengesho. Imana ishimwe cyane. Rero naje kukubwira ngo senga kugeza igihe uboneye ikiva mu masengesho usenga. Uzahura n'intambara nyinshi, uzahura n'abakurwanya, uzahura n'ibikurwanya, ariko ntuzigere ucika intege cyangwa ngo unanirwe. Hoya, ukomeze usenge. Imana ishimwe cyane. Ukomeze usenge kugeza ubonye ikiva mu masengesho usenga. Nturambirwe ngo senze umwaka, senze imyaka 2, senze imyaka 3. Hoya, nturambirwe, birahari, birahari, kuko ibyo dukora byose, ibyo wisangamo byose ukabibonesha amaso yawe, biba byahereye mu buryo bw'umwuka. Bihera mu mwuka, bihera mu bitagaragara, bitangira kuremerwa mu isi itagaragara, bikagera ku rwego bigera mu isi igaragara. Imana ishimwe cyane. Ari ibikurwanya bihera mu isi itagaragara. Ari n'ibyiza nabyo bihera mu isi itagaragara. Urwo ni urugamba rubera mu isi itagaragara. Bivuze ngo gusenga bijya bibasha gukuraho imigambi iri gukorerwa mu isi itagaragara. Imana ishimwe cyane. Gusenga bijya byihutisha kugirirwa neza n'Imana. Haleluya! Ijambo riratubwiye ngo dusenge ubudasiba. Imana ishimwe cyane. Dusenge ubudasiba. Haleluya, haleluya! Niba hari urugero runaka umaze kugeraho, ni byiza. Niba warasenze ukabona uteye intambwe, birakunze, ibyo wasengeye birakunze, ni byiza. Ariko wirekera aho, nshuti yanjye, wirekera aho, mwene data, kuko n'ubundi ibyaguhize kera biracyahari, ntaho byagiye, biracyahari. Komeza usenge. Haleluya! Komeza usenge, kuko ntabwo biba birangira aho ngaho, kuko Imana hari ahandi iba ishaka kutugeza, hari ahandi Imana ishaka kukugeza. Imana ishimwe cyane. Hari urundi rwego Imana ishaka kukugezamo. Imana ishimwe cyane. Yaba ari uburyo bwo mu mwuka, yaba ari uburyo bwo mu mubiri, hari n'ubwo yaba ishaka kugukoresha mu buryo butandukanye. Komeza usenge. Haleluya! Niba waranasubijwe, nk'uko tujya tubivuga, niba warasubijwe rwose ukumva ntacyo ufite cyo gusengera, sengera n'abandi bababaye, barahari. Sengera n'abandi bafite ibibazo bitandukanye, barahari. Imana ishimwe cyane. Ntabwo wabura icyo usengera, nshuti y'umusaraba. Senga, kuko hari urundi rwego Imana ishaka kukugezamo utarageraho. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe cyane. Imana ni ishimwe. Senga uve ku rwego wari uriho ugere ku rundi rwego. Yesu nashimwe cyane. Yesu nahabwe icyubahiro. Senga ibyo ubona bidashoboka, ibyo ubona nta nzira, ibyo ubona nta cyerekezo, amasengesho araza akabiha inzira, akabiha icyerekezo. Yesu nashimwe cyane. Amasengesho araza akabishyira ku murongo ibyo wabonaga bitari ku murongo. Yesu nashimwe cyane. Amasengesho araza akabishyira ku murongo ibyo byose wabonaga bitari ku murongo, ibyo byose wabonaga byarananiranye bigakunda. Haleluya! Imana ni ishimwe cyane. Imana ni ishimwe cyane. Turi kuvuga ku gusenga. Haleluya! Iyo uriho urasenga, ubasha gusobanukirwa umugambi Imana igufiteho. Imana ishimwe cyane. Iyo urimo urasenga, hari amakuru yandi wakira. Haleluya! Iyo uri mu bihe byo gusenga no gusabana n'Imana no kwegera Imana, Imana ishimwe, imico itari myiza wari ufite irahinduka, amateka atari meza ku buzima bwawe arahinduka, ahindurwa no gusenga. Imana ishimwe cyane. Imyifatire itari myiza ku buzima bwawe irahinduka. Imana ishimwe. Ibyo byose nta kindi kibihindura uretse gusenga, ugasabana n'Imana, ukagira ibihe bihagije byo kubana n'Imana. Yesu nashimwe cyane. Mwene data we wagabanyije ibihe byo gusenga, wagabanyije ibihe byo kubana n'Imana, wagabanyije ibihe byo kwizera Imana kubwo ibihe uri kunyuramo, kubw'intambara uri kunyuramo, wicika intege, wicika intege. Garuka ku rufatiro, garuka wongere usenge, garuka wongere ubane n'Imana, garuka wongere uhishurirwe, garuka Uwiteka yongera kwereka inzira ukwiriye kunyuramo. Birashoboka yuko waretse gusenga cyangwa se ukareka ibyo bihe byo gusenga wagiraga mbere, ahubwo ukajya mu bihe by'abantu, nabyo bijya bibaho. Ariko ndagusabye, inshuti y'umusaraba, tuje tuvuga ngo subira ku rufatiro. Haleluya! Hari ukuntu wajya gusenga, hari ukuntu wajya kubana n'Imana, hari aho mwajyaga muhurira. Ongera uhasubire, ongera uhasubire, inshuti y'umusaraba. Nta kindi umwanzi cyamuzanye, ni ukwiba, kwica no kurimbura. Kandi abizera iyo yamaze kutwiba ibyo bihe byo gusabana n'Imana, ikiba gisigaye ni ukutwica akaturimbura. Wikwemera. Ibuka amajoro waraye usenga. Haleluya! Ibuka abo wasengeye, ibuka abo wabwirije, ibuka ibihe byo gusenga wajyaga ugirana n'Imana, nawe ukumva koko hari aho wageze mu buryo bw'umwuka. Ibyo bihe ongera ubikumbure, Mwuka Wera agushoboze ubisubiremo. Imana ishimwe cyane. Ntabwo ari ibihe byo kwicara, ahubwo ni ibihe byo gusenga cyane, inshuti y'umusaraba. Ntabwo ari ibihe byo kurambirwa, ahubwo senga. Haleluya! Senga, senga kugeza igihe uboneye ikiva mu masengesho usenga cyangwa se wasenze. Niba wari warabirambitse, ongera usenge ubone ikiva mu masengesho. Haleluya! Imana ishimwe. Ntucike intege. Birahari byinshi biduca intege, baranahari benshi baduca intege, ariko ntitugomba gucika intege. Haleluya! Ntitugomba gucika intege, ntitugomba gucika intege. Gusenga niyo ntwaro yacu nk'abakristo, gusenga niyo ntwaro yacu nk'abizera. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Ibuka ibihe naje kukubwira ngo ngera wibuke ibihe wajyaga ubanamo n'Imana. Haleluya! Ukumva urahumurijwe, ukumva uguwe neza, ukumva uranezerewe. Haleluya! Ukumva wuzuye izindi mbaraga. Imana ishimwe cyane. Ukumva wuzuye ubundi bwenge. Imana ishimwe cyane. Ongera wibuke ibyo bihe, amajoro warara gusenga uhamagara Imana. Haleluya! Amanywa wibuke, wibuke aho wajya guhurira n'Imana ko ariho mugihurira. Witegereze nanjye nitegereze ko nta bihe twaba twaragabanyije byo gusabana n'Imana, byo kubana n'Imana, byo guhura n'Imana. Imana ishimwe cyane. Yesu nashimwe cyane, kuko ajya atwibutsa, akaduhwitura aho twari tunaniwe, aho twari twibagiwe, akongera akatubwira ngo dusenge ubudasiba. Iri jambo ryo mu Batesalonike ibice 5 umurongo wa 17 niko ryatubwiye ngo dusenge ubudasiba, dusenge ubudasiba. Ntituvuge ngo twarasenze, twasenze imyaka myinshi, twasenze igihe kirekire, twasenze amasengesho menshi. Oya, senga ubudasiba. Umuririmbyi mu ndirimbo zo gushimisha wa 49 aravuga ngo ibihe nsenga Uwiteka, haleluya, ngo bintarura mu magara, ngo kandi ibyo bihe ngo nzabisezeraho ari uko napfuye. Bisobanuye ngo umukristo nta konje afite yo kureka gusenga. Imana ishimwe cyane. Gusenga niho dukura uburinzi, gusenga niho dukura amahishurirwa atandukanye. Iyo twagiranye ibihe byisa n'Imana, iyo twasabanye n'Imana, tujya tubasha kumenya amabanga. Imana ishimwe cyane. Tujya twambara izindi mbaraga zo gutsinda kamere, umubiri, isi na Satani. Nta handi twakura izo mbaraga kereka mu gusenga, gufata ibihe byo gusenga. Wivuga ngo nasengaga 40, nasengaga 3, nasengaga 7, nasengaga 21, nasengaga. Oya, oya, oya! Senga, wongera usenga. Ntiwemere kwibwa na Satani, kuko icyo asigaje ni ukutwiba, akatwica, akaturimbura. Niyo gahunda ye, niyo mission ye. Kandi nubwo wahagaritse gusenga cyangwa se wahagaritse ibyo bihe wagiranagamo n'Imana yawe, umenye ko Satani atigeze ahagarika ingabo zikurwanya. Satani ntabwo yigeze ahagarara kukurwanya. Oya, oya, oya! Ndagira ngo twibukiranye kuri iki kintu ko Satani atigeze areka kuturwanya. Bisobanuye ngo niyo mpamvu twahawe iri jambo, ndarivuga kenshi, riri mu Batesalonike ibice 5 umurongo wa 17, ritubwira ngo dusenge ubudasiba. Ni uko n'umwanzi adasiba kutugabaho ibitero, ni uko n'umwanzi adasiba kutugenza amanywa nijoro, ntaruhuka. Imana ishimwe cyane. Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe cyane. Wa mubyeyi we, senga kugeza ubonye impinduka. Haleluya! Wa mumama we, senga, senga kugeza ubonye impinduka mu rubyaro rwawe, kugeza ubonye impinduka mu rushako rwawe. Senga kugeza ubonye impinduka mu muryango wawe. Senga kugeza ubonye impinduka muri famille yawe. Senga kugeza ubonye impinduka muri business yawe, mu kazi kawe, mu buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Senga uhindure ibintu, kuko amasengesho ahindura ibintu. Imana ishimwe cyane. Amasengesho ahindura ibyanze guhinduka. Amasengesho afata ibyari hejuru akabishyira hasi. Imana ishimwe cyane. Turi kuvuga ngo senga kugeza igihe uboneye ikiva mu masengesho usenga. Wireba igihe, kuko nyir'igihe arahari, nyir'ibihe arahari, umugenga w'ibihe arahari. Imana ishimwe cyane. Dusenge, twongere dusenge. Imana ishimwe cyane, kugeza igihe tuboneye ikiva mu masengesho dusenga. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Tugiye kongera gusoma ijambo riri mu Befeso, ibice ni 6, umurongo ni uwa 18. Yesu nashimwe cyane. Tugiye gusenga isengesho tuvuga ngo Uwiteka dusubize ibihe byo gusenga, kandi Uwiteka dusubize ibihe byo gusenga. Yesu nashimwe cyane, Yesu nahabwe icyubahiro. Ngo dusengeshe umwuka iteka. Haleluya, dusengeshe umwuka iteka, dusenge twambaye ibyera. Turacyavuga ku mbaraga zo gusenga. Imana nishimwe. Gusenga kuduhuza n'Imana. Gusenga ni urufunguzo rw'ibyananiranye mu buzima bwacu, mu mibereho yacu. Ibyo ubona byananiranye mu mateka yawe, ibyo ubona byananiranye mu buzima bwawe, ibyo ubona byananiranye mu mibereho yawe, nta kindi kizabishobora, nta kindi kizabihindura uretse gusenga. Akira ibihe byo gusenga, akira ibihe byo kubana n'Imana, akira ibihe byo gusabana n'Imana. Gusenga twakira ihishurirwa, gusenga twakira umurongo w'ubuzima tugenderamo. Gusenga nibwo buzima bw'abizera. Imana ishimwe cyane. Gusenga twavuze ngo ntabwo kubohwa. Gusenga ntabwo kubohwa. Imana ishimwe cyane. Imana ni ishimwe cyane. Gusenga tuboneramo amahoro. Gusenga dusubizwa mu ibyiringiro. Imana ishimwe cyane. Gusenga ntikuzirikwa. Haleluya. Nta kintu na kimwe cyahagarika isengesho ryawe nanjye. Nta kintu na kimwe cyazirika isengesho ryanjye nawe. Imana ishimwe cyane. Gusenga gufasha igihugu. Imana ishimwe cyane. Gusenga kurabohora, gusenga kurakiza. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Gusenga kugera ahantu hose, gusenga kugera mu isi y'umwijima, gusenga kumena ikirere kukagera mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Imana ni ishimwe cyane. Oh haleluya, Imana ni ishimwe cyane. Gusenga kugera ahantu hose, gusenga kugera ikuzimu, gusenga gukingura ijuru, gusenga gutunganya ibidatunganye mu isi. Imana ishimwe cyane. Nta kintu na kimwe kibasha gutangira isengesho. Gusenga bitungisha benshi. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Twongere turebe muri Luka ibice 18, umurongo ni uwa 1 kugeza ku wa 2. Imana ishimwe cyane. Luka ibice ni 18, umurongo ni uwa 1 tugeze ku wa 2. Haleluya. Ijambo riratubwiye ngo abacira umugani abigisha ko bakwiriye gusenga iteka ntibarambirwe. Imana ishimwe cyane. Ngo abacira umugani abigisha ko bakwiye gusenga iteka ntibarambirwe. Imana ishimwe cyane. Nshuti y'umusaraba, wirambirwa, wivuga ngo warasenze. Niho dukura imbaraga. Senga wongere usenge, wicika intege, wirambirwa. Hoya, komeza, komeza wihangane, komeza wiyirize nk'uko wiyirizaga, komeza ushaka Imana nk'uko wayishakaga. Yesu nashimwe cyane. Wigabanye ibihe byo gusenga, ahubwo byongere. Imana ishimwe cyane. Niho tuzakura izindi mbaraga, niho tuzabasha kunesha isi, umubiri na Satani, niho tuzabasha kunesha kamere. Imana ishimwe cyane. Uwiteka duhana umugisha. Uwiteka naduhana umugisha. Tugiye gusenga kugira ngo abari bacitse intege, abari bananiwe, abari baranyazwe ibyo bihe, kuko barahari babinyazwe, Uwiteka bidusubize. Uwiteka yongera dusubize ku musozi w'amasengesho. Yongere dusubize ku musozi wo gusabana nawe, yongere dusubize ku musozi wo kumwizera. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Gusenga binyuranye ibihe ku buzima bw'umuntu. Gusenga bizura ibyapfuye, gusenga bikangura ibyasinziriye, ibyo wabonaga bitari kugenda bigenda bicumbagira. Gusenga konyine niko kubizamura. Imana ishimwe cyane. Ushobora kuba waragenze mu bapfumu, ntibyakunda ibyo washakagayo, bakurya amafaranga menshi, ibyo ushaka ntiwabibonye, intsinzi wari wizeyo ntabwo wigeze uyibona. Ushobora kuba waritabaje abantu bakananirwa, kuko ni abantu. Imana ishimwe cyane. Ushobora kuba hari ibyo wari wiringiye bigushiraho. Hari abiringiye amafaranga akabashiraho, hari n'ibindi ushobora kwiringira bikagushiraho. Ariko aya masaha twongeye kuvuga ngo mureke twisabire Imana nyere kuduha ibihe byo gusenga. We wari unaniwe, we wari ucitse intege, we wari utentebutse, we wari ubuze icyerekezo, we wari ubuze inzira, senga wongere usenge. Haleluya! Senga wongere usenge, wizere Imana izabikora. Dusenga Imana. Imana yacu idukunda, turagushimye umunsi mwiza nk'uyu, turagushimye kubwira ijambo ryawe. Ongera utumanurire imbaraga nshya, ongera utumanurire imbaraga zo gusenga, tumanurire imbaraga zo gusabana nawe, tumanurire imbaraga zo kugirana ibihe byiza nawe, tumanurire imbaraga twongere tube mu bihe twigeze tubanamo tukanezerwa, tumanurire imbaraga zo kukwizera, tumanurire imbaraga zo gutindana nawe tutarebye ku bintu ndetse no ku bantu. Kuko Data, iyo twakwegereye uduhuza n'abantu b'umumaro. Haleluya! Iyo twakwegereye turahinduka, tugahindukira. Ngaho bidushobozemo, ngaho bidushobozemo Witeka, kuko twebwe ntabwo twabyishoboza, ariko turakwizeye kuko tugarutse, kuko ijambo ryaratubwiye ngo uzagaruka uzamugarura. Data, rero hari abagarutse, ngakomeza ubane natwe, udushyigikire muri byose. Mu izina ryawe Data mwiza dusenze twizeye, amina. Uwiteka nabaha umugisha mwinshi. Turabakunda, turabakunda. Mukomeze natwe mudusabire ku Mana nk'uko ijambo ryawe ritubwiye.